Nawe Gasuku, ngwino hano ku biro by'akagari tuvugane. Ah, gitifu, nari nkwitabye rwose, nabanyamamara. Yego rwose, nagushaka. Ndashaka kuguha akazi rero, hari abantu bashaka kugutuma. Ubwo bantu bameze ute? Hari abasore twe twateganyirije inkunga, abasore badafite icyo bakora, abasore mbese barya ari uko basohotse mu nzu. Abo basore ndabashaka kugira ngo mbahe imfashanyo. Apu, zana igitabo mbereho kuko urimo abo basore, nanjye ndimo abandi ndetse mbazana bwa kabiri. Ahubwo se muyobo, wari ukeneye abantu bangahe? Ndashaka abasore bose batuye muri aka kagari rwose, ubanshakira ubanzanire. Apu, kanze ngende mbazana abo ngabo. We ko ushaka kungushaho inzu, ubundi bite byawe? Hakubwiritse kubeshya, inzu yawe gute? Ngasongera wegame nkureba. Si ni inzu yawe, iyi ni inzu utuyemo cyangwa? Nabikubwiye. Utuye nabi. Hanyuma rero hari ibyari binzanye. Ahubwo nari ntegereje nyine, ngaho mbwira. Hari inkunga iri gutangwa, iri guhabwa abasore b'abashomeri, kandi ndakeka nawe urimo. Yego se, nanjye muri abo bashomeri maze ndimo. Ahubwo aho turumvikana kabisa. Gitifu yabashakaga, mugahurira hariya hirya hamwe ajya akorera inama. Hehe se? Ahubwo tugenda. Tugende wese, ko usize adafunze ntabwo bakwiba. Ahubwo reka nambare n'agakweto. Ntabwo uri kubona ko uri kutwangiza ibidukikije? Ubundi nkawe wabaye Ni ibyasose. Hahaha, butangiye no kunuka se? Gabanya aho umuntu bamwaha. Urimo uranuka, ngiye kukubwira inkuru nziza. Kabyara, iyo nkuru ni iyihe? Umenye ko iyo nkuru nzanye nawe urimo. Yimbwire se. Inkuru irerebana n'abasore b'abashomeri, kandi nizere ko nawe urimo, kuko ngusanze urimo uranyara ku nzira. Ubwo se kunyara ku nzira bivuze ko ndi umushomeri? Ubwo niba utarimo kanigenda. Oya, garuka, garuka, yimbwire iyo nkuru. Kwambwira ko atarimo urasa, urimo urankura umbaza iki? Ndabyemeye, ndiye basi. Okay, gitifu arimo atanga imfashanyo ku basore b'abashomeri, ariko ni ukubitwara ukabijyana, nta kubigurisha birimo. Ibyo ndabyumva cyane, ahubwo tugende. Kubwo twagiye. Wowe urakoze iki mwana? Ahubwo se uri mu Kuza umbihiriza agapira, uri mu biki mwana? Bayitonze umuntu n'umugabo bakina umutaka. Ibyo se birakureba? Niba nshaka se gukina. Ntose wajya ugakina umupira, wabuze ikintu kimwe? Abantu batesha umutwe ntibabura rwose. Ariko shavuye kwa Kabuga. Ibyo ariko ntibikureba, nabikubwiye. Abona ino se, ubona umuntu w'umugabo usibye kubeshya umutanga, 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 umutanga. Umutanganye ntawe ubona se umutanga? Ntese wagizihanyanyeje basi ukagura baro? Nshaka nta mafaranga ya boro mfite, mba nshaka gukora ibintu biri mu mafaranga make cyane. Ndakubona usa nkaho ari umushomeri, kandi gitifu arimo aratanga imfashanyo. Ubushomeri bunsomyeho se cyangwa bunyanditseho? Kanigendera ubwo ngubwo. Oya, ariko ntaragenda, kabanza umbwire twumve. Bari gutanga akawunga banza. Kawunga? Bishobora kuba ari akawunga, kandi nanjye banshyizemo muri abo bantu. Ubwo se nanjye wavugane nanjye bakankiramo, ndebe ko umusatsi wakongera ukamera. Urajyayo se cyane, ujyayo? Tugenda ahubwo, n'aka kanya twagenda. Dore inzira. Tugende. Ntuzongere gukina umutaha, komeza aho ngaho gutyo, ukomeze urahita ugera kwa gitifu, nako tujyane. Sneaky Cat. Mwazindutse ngo bibirye byonyine sha. Hari ibyo se yaguze sanya nayo mba. Wababonye? Mumve mu maso. Mwakoze kwitabira rero, turaje dutangire igikorwa cyacu. Ahubwo wadutindiye igihe twigaraguriye ahangaha nk'inka iri mu kiraro. Yewe, ahubwo gusha ku ngingo duhe. Yego, ubundi si nk'ibyo byose, ntagire vuba rwose, yadutindiye, tujye no mu tundi turimo. Murama mbere, ahubwo ninjye wageze mbere. Bababwiye icyabazanye hano ahangaha? Dufite ibintu tugiye kuhakorera, babibabwiye? Ego muyobo, nabibabwiye, ahubwo ntiwatagira amatwi, ubwo ngubwo nicyo kibazo cyabo ko nabibabwiye. Uyu ahubwo muba ariho muhera ureba. Ese mwana, wampaye ingofero yawe? Ye baba we! Ntaribi, nibamereho ntaribi, ntabwo mubibona se? Muyobo, ubireba n'uyu nibi, ubirebe, kuramo babirebe. Ako se wa mugabo we, ko numva ufite akavuyo ahangaha, urantegeka abo ndi buhereho me nanga? Igikorwa turagitangira mu kanya, ntabwo uri buntegeke. Muyobo, mumbabarire, sindi umugabo wawe, ariko nta kibazo nyine, duhe. Aduhe aye. Tugiye gutangira igikorwa, muragendera kuri condition ndi bubahe, utari buyubahirize iwabo kanyuma. Hanyuma si ubwo ngubwo izo condition zimeze gute muyobo, ko mbizi ko nta condition n'imwe natabasha usibye atari njyewe? Condition rero, uwo ndajyamo amagara niwe urajya uza, kandi iyi nkunga yagenewe abantu badafite akazi bibana, uzi ko afite uwo babana iwabo. Tangira, tangira. Gasuku niwe ndi buherewe. Mwa bagabo mwe, mwambabariye koko. Ase muyobozi, sigara uhamagaye ubundi. Ok, ibyo tubireke. Noneho mugiye gutonda imirongo, uri bubanze niwe uri buze hano ngaha bwa mbere. Gasuku, wowe urimo urarwana cyane, inyuma vuba vuba. Ntabwo si ubwo muyo, ntabwo ari njye wari uhamagaye kure. Ok, ibyo ni byo nshaka, mugume gutyo. Le monde part en couille. Wetin be this? Rero Gasuku, ibi bisigaye nanjye ngiye kubijyana mu rugo mbiha abana. Ase giti k'inkunga yagenewe abantu bibana, ubwo ngubwo abana nabo baribana? Ese urumva natanga nkavira mwawaka? Nanjye ndagashyira abana. Ase muyobozi, wampaye akazi none ngo mviremo aho ngaho? Ahe, amagambo yawe ndarambiwe. Gasuku, mva mu maso. Aratinyutse anyita imbwa. I want problems Ngomba always. kwisubiraho nkajya gukora. Umva mbabwire, mugomba gukora. Le monde part en couille. Mwakoze kwitabira Icyo giko Subiramo ntarebe. Ok, mugume gutyo, ibyo ni byo nshaka. Subiramo iki? Action noneho.